byose byatangiye Shema na Batamuriza bafatanya gufasha abashavuye. Urukundo rutangiye kugaboga ku nkombe z'imitima rutakihishira. Imiryango irabambita impumuro na umanzi ntidushyingirana kirazira. Byageze n'aho urugamba rwenda kubagamburuza. Ko Shema na Batamuriza baje kugaragaza ko urukundo rutimirwa. Iyi nkuru ntigucike. Yanjye we ariko usubwa igihe wazengurukiye isaro nturananirwa agashema mwana wanjye rere nawe mfite dosiye muramukunda agashema ateye imbabazi reka kumererwa neza ni mu gihe umwana uri kumwe na nyina Melody cyamwebwe rero hari n'ikindi kintu mutabonye njye nabonye kuri gashema se nimuje na Josiane adasa neza kubera ko ari mu rwe n'ibijyanye na byo ahubwo se nari ubwo amakuru ufite aruzuye yewe none se ndabeshye wa mugani wa Fidusi ushobora kuba ufite amakuru atari yo horere Melody neri kuba ndi hano ntabwo bitandukanye no kuba ndi kabugufi kwa tante ntekereza rero ko kuba mu rwanda uvuga bidafite ishingiro ariko sibyumbwira ko ntabyumva none se Josiane ndakumva wowe na Gafarasi ntimubana nk'umugabo n'umugore niyo makuru atuzuye twavuga gufite neri nanjye na Melody ubwo duherutse kumusura tukaba tuzi ko ari umugore umenyereye urugo waje kurwara intinyi se Josiane rero Josiane narwaye intinyi uranyumije ko kumwishyura ngo byakinze igihe hari nuko ntazigera nemera Gafarasi kumfatirana ngo nuko twabyaranye nibyo nabwiraga Melody na Fidusi ejo bundi sinjye amenya impamvu abantu bishyiramo ko umukobwa wabyaba yataye agaciro icyakora njye narakwemeye umva njye nkimara kumva ko uri hano kwa Gafarasi natekereje ko mwahisemo gukomereza ubuzima hamwe munarira agashema wanyu naje ari uko umwana yarasigaye yararira sakanda abantu basaba kuza kuba hafi ye ariko niyemera ko dusezerana imbere y'Imana n'imbere y'amategeko bisaba bifite igisobanuro nuko ariko ariyo Josiane nubwo ubushize nabikubwiye nkumva ntunyumva ariko iyo ndebye ingo z'ubu rwose umuntu ushatse wagendagaho gute se Fidusi ibyo gye simbishyigikira ni uko bitarakuba njye mpere ku byanjye na Mudarasi sinigeze mbona umunezero muri ibyo rwose ati wabivamo Josiane ndakumva wowe nakwemera gushyingiranwa nk'uko ubyifuza uzamwemere rwose erega nta wanga kuryama ngo atarota kandi n'inzozi nziza zibaho ariko wa mugani da ni inzozi nziza ziba mugani wawe ese wakwitabye kuko ari kuvamugara ati alo ese niwe papa Gashema na mahoro seko nzamenye umwana ubaye iki kumwe nzamenye umwana habaye iki gafara ayiwe mana yanjye we ibiri biki we cyangwa tubwire ni karibu batamuri. Starehe chef. Kuro gato umbwire ibyo ugiye mu muri imise. Ndagiye mu se itarakije chef. Niko batamuri. Ndakumva chef. Kwanza wari impamvu raporo igiye ngo gishize nagusabye utayimpaye. Ariko ntubwe ko ibyo ntarabona bisaba kuzajya kubishaka kuri tera. Hashize igihe kingana iki sumbwire ibyo. Ariko chef. Unibuke ko nsigaye nkora kanjye na kamuhora cyeye. Ko narenze iminsi ibiri cyangwa itatu kugiye gitaganijwe ngo ndangize raporo ndumva byumvikana. Mbambese. Byumvikana wicakaza. Ntabwo nicakaze chef ariko ikibazo gihari nicyo gusa ariko batamuri wakwereka ukavuga ko akazi kakunaniye tugashaka bagashoboye chef ngiye numva ngashoboye ikibazo nagize nicyo ntakindi batamuri ibyo ni urwitwazo ujya guhabwa akazi ntabwo wiyemere ubwawe ko witeguye gukora akazi kenshi cyarimwe nta gipfuye okay nabumvise chef nje kugerageza gusa mukwiye no gutekereza uko hashaka umukozi usimbura muri akeye kambara se ugiye kuvuga neza bwo chef icyo nicyo mwashakiraga se nakusubira mu kazi ndibera yambwiye ibyo ngo nikambare n'impamo y'imana ngo iki ndeka batamuri mugira nibonye ubutumwa buvuye ubwo nkicinye icyara nzi ko bugiye kumenyesha ko bagiye kudusubiza ibyacu batwambuye ndibera umushinzi ibyo yohereje akwandikiye iki se gituma umwite mbwebwe koko anyereje ubutumwa nyidundaho ngo yuko agiye kwishyura umwenda w'ibyo we nabo bari kumwe ngo barayi banyuhe aho kwishyura amafaranga batwibye kigaragara ariko ubutumwa bwayo gishefu abanyabugo ntubase inyaryenge butwi urabasanga kwa rukunyenza ngo uyumva kamvamo abambuzi babikuse ese mbere yo kwita abanyabugo abambuzi mwe ku ruhande rwanyu mwarisuzumye musanga muri shyashya ntibishoboka batamuri upfa n'ikina turiya dusa mu ngiga twibugo kugeraho ushaka kutuvuganira
ariko wazize kureka gutesha abantu nk'abagaciro ubita amazina bambura uwo muntu mande umuse barabwigeze ahubwo mande abantu bazima bahinduka udusamunyiga bate koko bisubiremo abanyabugo n'udusamunyiga rimwe kabiri gatatu kandi bazafaritwa mande ibyo ntibikwiriye rwose nubwo waba hari icyo ufana abantu babita amazina batesha agaciro bigeze aho ngaho nakubwiye ngo nta gaciro bigeze Ubona ko ari umwana mwiza ngaho ngera usunga gafara ngiye gerageze ite Gashema sari koneze neza batamure Ntakibazo ameze neza bari ahakina n'umuhunzi Mama mwadukuriye ko n'umutekano Umwana wacu se hari ikibazo Josia Ntacyo Mbogora Josia n'utabimo Ubona rwose ubu mumenye kunyandusha se kandi ihangane nari ndangaye gatungiye kongeraho kandi gafura ntabwo nabishakaga ipotaje mu bwana maseka ku ntubu gahana nagura reka nsangufashe Josie reka nsangufashe urakoze batamure kuri bya biryo banje muri ko numva nyine ikifata mu nda Josie gafara oya ahubwo ndajya kukugurira umugati kuri kioski ngo kubera iki se ariko gafarasi nkugashake kwigira umupfu wowe nta kidasanzwe ubona hano urujya n'uruza rwawo mu mpinga n'impuwe nkizabihehe uwa mbere araje ngo aje gusura ariko bigaragara ko atari amakuru uwa kabiri abasize amafaranga uwa gatatu ati ngo ibyo ibiryo rwose ntasurwa akanya muri wa si ibisanzwe Josia ibisanzwe umuserebanya bati inzira ahiye hunga ati mumpa amahoro ubushyuhe ndabumenyereye mwibata ntibyarangiye uhiye ugakongoka Josia ntiwagiye ureka kuvuga ibintu nk'ibyo ko bitubaka ahubwo bikuze inzangano n'amakimbirane sinshaka kukubura ndacyagukeneye urumva ukongera na kuwazanya amafaranga n'uwazanya ibyo bageze hanze se barangiza bagakebuka byo bisobanura iki bose ngo bisobanura iki niba ko byana bayeho Josie eh ngo niba byana bayeho ugiye kunyita umuntu uvuga ibyo atazi abantu wo mu mpinga uko nabaguye kandi nabasanze ni abantu b'ibikoko bagira imwe nk'izabihe kandi ntagiye batatesheje agaciro wo mu mucyamo no kubaroga babaroga ibyo Josie anavuga wenda bitarimo kwe nta kurubonya ngo gafara nta kuri guhari rwose ahubwo Josie nibyo akoze nitesha agaciro rimwe rikaba rwose ariko uzi ko wagira ngo batamuriza ntazi si turimo njye ahubwo ndumva rero utazi igikwiriye Josie nibyo ko impande za mugereko zahanganye kuva igihe kirekire zagiye zitesheje agaciro pe ariko niba mu mucyamo baratesheje agaciro ntibisobanura ko no mu mucyamo bakwiye shagakira wo mu mpinga musegeweya amahoro nakagele gaterwa kakabagarirwa nabashize hamwe